Ahantu amasaha ageze nta muntu wa korona ndafata. Sha, abantu basigaye bubahiriza amategeko. Kanze ndebe. Ariko sha, urumva ukuntu nkorana n'agapfukamunwa wambaye? Twambara imbaga. Ariko sha, nuko umbwiye. Ubwo ibyo mwanya bibeshye. Hifashe parazi gaterano kabyara umwana muzima gatabyara imbesire nkawe. Ariko umuteka. Gaterwa umutente yabitegotejemo, ariko sha. Gashaka kurushengesheje imfashanyo. Ibyo tubireka, ikindi gihe tuzahura n'agapfukamunwa wambaye, kuko ari wowe wa mbere mfashe mu gitondo. Tuzahure sha. Genda se. Ndagenda nyine. Mr. Wakino. Uvuye he? Mvuye hariya hepfo muye n'akayobozi k'amagambo gafunga umutwe kuba. Wasanga ariko akandi gakunda kuba kari guhekenya amenyo hariya hepfo. Nako ngako. Sha, rero kariya kajya muzagire gusa uzakirinde. Kubera? Kariya kagabo nagize nkanyuze kari gafite inuze, nahanyuze hari ikira kwa Magage, kwa Magage. Nasanze hariyo ibikeri yagifashe yakiziritse hejuru sha. Cyarumye noneho imbeba yo nasanze hasigaye umurizo wonyine. Sawa sha, sawa. Sawa nyine, reka ngo uzakirinde wowe nari nanjye reka mbe nzamutse ngihara ku muhanda. Ntabwo nakirinda shaka. Ntaribi. Tagati. Ariko sha, wewe hano urabona ukuntu ugenda widunda nka minsi ya 2019, cyangwa akabwa gaciye umunyururu, cyangwa imfungwa icitse gereza, uragenda nta gapfukamunwa wambaye. Ngihararwa. Ariko icyaba cyiza ni uko wahajya uvuye muri gereza. Nta n'imiyaga se. Imiyaga se ndi ikirere. Abayobozi b'iki gihe rero musigaye muri abagome. Mwibora ariko kintu. Ariko shafa Yohana, urabona ukuntu kigenda ajyana inzitizi y'iterambere, uragenda nta gapfukamunwa wambaye. Mu mufuka se n'amafaranga ugiye guhahisha ibirayi cyangwa agahunga cyangwa ikiro cy'umuceri? Icare hano, ariko icyaba cyiza nk'ugira imiyaga wahicara uvuye muri gereza. Gereza? Icare se, gira vuba vuba. Gereza? Icare, gira vuba vuba. Muri gereza gute? Mana, ntumbaze abayobozi b'iki gihe ubu ngubu se duhoye. Njyewe nari nzi ko ngiye kugenda nakahita nkazana, none ndeba abayobozi b'iki gihe. Twambara agapfukamunwa nibaza turebe. Misaga. Vayo hano sha, vayo hano. Urabona ukuntu ugenda widunda nka minsi ya 2019 cyangwa minsi ya 2030, uragenda he widunda? Nidunda se ndakadanese. Si ibyo gusa, n'akadenesi ko konyine kidunda. Ariko sha, vayo hano, vayo hano. Wari ugiye? Ngiye hano hepfo hari umuntu nari ngiye kureba. Ariko wajya kumureba ari uko uvuye muri gereza. Nta n'imiyaga. Abayobozi b'iki gihe ariko muyo wenda nako nukomeza kuzanamo utuntu tw'utubazo. Icaraho. Wewe nta n'imiyaga se. Icaraho, ariko imiyaga ndi ikirere. Muyo kandi we, sawa, reka twicare. Kenya kakaba kicaje umuntu nkanjye. Sha, byihorere weho, buretse turimo turakubarira ibyo abayobozi mwigize, buretse. Ngaruka nta gapfukamunwa nambaye. Noneho wa muyobozi noneho aranyica bitwa amagambo. Noneho urancika. Ndagucika. Ariko koko kabaye ikipande ni koga. Icare hano. Ntabwo ndi bubimire kwicara ibisonga. Icare hano, gira vuba vuba. Ntabwo nahicara hano. Ntabwo nahicara. Shagiye wahereye muburana n'uyu nguyu twe tutari. Shaba, twicare hano ngaha dutandukane. Reka nkubwire kandi, wakicaye ku neza kwibera umuyobozi, tujye twumvira abayobozi ubu ngubu baradukubye sha. Ntabwo Uyu nahicara. witwara Icare hano ariko. Ntabwo nahicara. Ntabwo Ntabwo uturusha. Muyo, uyu muntu tumureke murwane urumva. Umunsi narwana, ariko ni abakebye, ni abakebye. Tubasifurire. Mudusifure ntabwo. Nimugende. Abagabo nyamara jya wumva amategeko y'abayobozi. Oya, twanarwana ariko ubundi wowe. Ariko nibagukubita. Sha, ntabwo mwamubita ibyo mubiri. Kirengere. Karakora kaba kagara kigeza kata. Icaraho se, gira vuba vuba. Nabikubwiraga. Wagiye wuba umuyobozi afite icyo aturusha mu Aro. Maje kubuza nyine. Muzane pandagari. Nyuma y'iminota ingahe? Nta kibazo.